ubukwe tariki kwa 12 Julai. Ubukwe buzaba kwa Mudenge, sezerana imbere y'Imana hano kuri Fosque. Reception nayo izaba kuri kwa Mudenge Garden Hills. Sasanje itwa Gizwe na Ltd. Merci muri welcome. Twese baradutumiye. Nisashimye Nageni Samaze Magire Fiancé wanjye Biganiro Jean dufite ubukwe ku itariki 19 z'uku kwezi. Dore na session izabera Rutsira musezerano imbere y'Imana ya Fosque yatumye mwese kwa ntabwo. Murakoze kututumira. Amazina yanjye ni Twese Munganye. Umutoni Donata. Mfite ubukwe itariki 12 z'ukwezi. Isezerano ni hano. Sare ni hano kuri Makita uruhande rwa Beka. Yaramutse neza. Yitwa Wanyigabo Yazidi. Uyu yitwa Kamikazi Shadia. Dufite ubukwe ku itariki 12 z'ukwa karindwi ni kwa gatandatu. Gusezerana n'ahangaha muri Fosque. Sare iri kuri Nyampinga Park, ni sare hariya ku muhanda wa Kibagabaga hepfo y'urusengero rw'Abadive murahazi. Twagera n'ibigoye n'imoto ya 400 cyangwa amaguru. Ikindi kugira ngo mubashe kwantenginga aka gatabo Ruhanga yaradufite muraza kukamwaka, cyangwa nanjye cyangwa n'uyu turabifuza mu bukwe bwacu ni kwa gatandatu. Haleluya. Amazina yanjye Jean Paul, fiancé wanjye yitwa Mukobwa Julie. Dufite ubukwe kuri 12 z'ukwa karindwi. Dusaba no gukwa bizabera kuri Kigali Parent School. Gusezerana imbere y'Imana ni hano mu rusengero rwa Fosque. Reception izabera kuri Kigali Parents. Muratumiwe mwese muzaza tubane namwe, kubana namwe n'ibintu bikomeye. Murakoze. Murakoze. Yesu shimwe. Amazina yanjye yitwa Barashishariye. Wanjye yitwa Ngiraneza Angelique. Mbere yacu tuzi gushima Imana. Shima Imana kuko uyu munsi, shima Imana ku itariki, shima Imana kuko ukwezi. Kwezi kwa bari fura mu mezi. Ubukwe tariki 19. Bisaba no kuko byarakozwe isezerano imbere y'Imana bizakorwa n'itorero ryacu ryo Fosque, ariko bizakorerwa iyo mata misari yitwa Blessed Venue urenze kuri Paris hafi ya Kayumba ni hafi ya Paris naho turabatumiye tutabasha kugeraho niyo mpamvu turabatumiye nawe twatumiye turagugisha. Hanyuma uretse ko kubana nabo bizabishimisha bizaba n'ikamba ryo kwiranga. Murakoze cyane. Haleluya. Amazina ni Aaron Nshimiyimana, fiancé wa Karabashuta. Dufite ubukwe ku itariki 19 z'ukwa karindwi. Dusaba no gukwa ni saa 3 za mu gitondo. Bikazabera hano Kigali Parent School. Imbere y'Imana ni hano Fosque. Nyuma umugoroba n'ubundi turasubira muri reception hepfo hariya muri Kigali Parent School. Icyo tubifuza nk'itorero ni ukudusengera kugira Imana ibidufasha. Murakoze. Murakoze. Twumvise amazina, twumvise umunsi w'ubukwe. Mwakoze kututumira. Thank you so much for inviting us. Pastor umushyitsi asabe umugisha kugira ngo imyiteguro yanyu izagende neza. Let me ask Pastor to bless you. Ibazwa n'itariki y'amahanga
shimwe kuri uyu munsi mwiza w'umugisha utanze kuri aba bana bacu bangana gutya bageze mu gihe cyegereje umunsi bateguyemo ibirori byabo. Reka dusabire umugisha ngo bagiye kubaka, twongere dusabire imyiteguro yabo kuzageza kuri uriya munsi. Ubwiza bwawe bwagaragaye kuva umunsi urugendo rutangira uzageza kuri uriya munsi wo gusoza, uzakomeza uraje imbere. Sandi kuko uri kumwe natwe kandi uzabashoboza muri byose, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Murakoze, mukomeze imyiteguro myiza. Tugiye gutanga amaturo ya 10. The giving offering in tithes. Waje ufite n'ubushobozi wamushobora kurindiraho muri cyangwa se babiri bagatambuka, ariko tukore twihuse tanga amaturo ya 10 n'amashimwe kugira ngo dukurikizeho izi gahunda. As you give tithe and offering. Reka tubikore vuba, twakoresha ibiseke, twakoresha momo. You can use online methods or use the baskets. Ibyo wakoze mana n'ibitangaza
baze guhaguruka twishimire ubukwe. Ninde twahwanya nawe Mana, bari bamugisha tararara. Ninde twahwanya nawe Mana, haleluya Yesu. Turirimbane namwe tararara. Ninde twahwanya nawe Mana, mani baumugisha tararara. Ninde twahwanya nawe Mwami, kohereza Imana icyubahiro niba bitabagoye. Tararara. Ninde twahwanya nawe Yesu, nawe Muremyi ab'isi bose. Natwe twongere tuzamure tararara. Ninde twahwanya nawe Mana, nawe Muremyi ab'isi bose. Twongere tuzamure rimwe tararara. Ninde twahwanya nawe Mana, nawe Muremyi ab'isi bose. Ab'isi bose, ab'isi bose. Haleluya Yesu. Ab'isi bose,
Hallelujah.